ariko se mwana y'imyambarire mwana w'umusiramu uratangiye byanjye byawe mu mubiri mwana w'umuzawa oya siko nari ngukumbuye nari ngukumbuye uri kumubiri wajya ngo ntabwo wari umumbuye oya nari ngukumbuye ni karibu sheri Aliya uyu ni umukunzi wanjye yitwa Sabine Aliya njye nsanga muzi Aliya nyine sister Nesha nzomuzi bro yarakunyese kuri telefone amafoto nari nyazi ngo yitwa Sabine Sabine sheri ni karibu kandi sori rwose wihanganira ku myitwarire ya sisi Gacha Gacha ntabwo unyumva ko mpamagara Karame mabusha. sheri nakurangaranye se nakwakira Oya sheri ni wowe nashakaga rwose ibyo kunagira byihorere n'ubundi ni wowe nshaka ahubwo se kare wamamagaye ndi mu nama nyubigwa ibyo ari byo ese uri mu nama yes sheri nari nakurakariye numvaga wandakariye numvaga wanyanze nabwanjye nari nihebye kubera ikibazo cyabaye oya sheri ntabwo nakurakarira ni nayo mpamvu ngewe ni gushaka dukora ubukwe byihuse sibyo bite ko isi uhinduka mba sheri humura rwose kandi erega ntabwo tugomba kugendera ku myumvire yabo ngo bizatuze urukundo rwacu nta byaba bihuriye urabizi neza ko tanto wanjye atakemera ko kiyika mu masilamu kandi nawe urabizi neza ko famiye yawe itakwemera ko ushaka mu bakristo kuko urabona ibintu byacu byagezeho koko humura sheri humura kandi bizakunda sibyo ye mama waje maze urabangutse uri wenyine se mukuru wawe yagiye he Sabine yagiye gusura abashuti be bashuti be yego ubwo ntagiye kure wa musore namubujije ubwo se we yagiye ariko mama kuzi Sabine akubaha kuko wamurikiye uburenganzira bwe nk'umuntu mukuru kakuze nawe bizaza ubwenge agiye gusura umusore bakundana icyo bigutwaye kandi mwa bakobwa mwese nimugishaka kunyumva mwese nimushaka kumva icyo mvuze no mama ubyumva gutyo mama reka nkubwire ikintu kimwe ubona bidakwiye ko wareka Sabine agakundana n'uriya musore mama reka ushobora kuyobora umwana wawe ukayobora umuntu ukamushyira mu nzira nziza ariko ntabwo ushobora kuyobora urukundo kubera ko urukundo rujya aho rushaka mama urujyana aho udashaka kujya urukundo rujya aho rushaka ibyo ngibyo ugomba kubimenya mba nkubwire kuba mbabuze ikintu hari impamvu mbabujije icyo kintu none nimushaka kunyumva umwana utumva yishe inyoni itaribwa mujye mureka kunyumva Hasani mama sheri yerekana rero amasaha dore yagiye wabaye uretse sheri n'ukuri ndacyagukunda waba waretse kugenda none sinabigenze gute ko amasaha nyine yagiye ariko
reka shirimba numva waguma iruhande rwanjye ni ukuri pe ihangane urabugenda nanjye mba numva rwose nahorana nawe kuko ndi kumwe nawe ndishima ariko nyine hariho umunsi isaha umunota tuzaba turi kumwe njye nawe uvuze iby'amasaha numva kuki buri gihe amasaha yihuta kandi akihuta cyane iyo turi kumwe njye nawe sibyo nakubwiraga se hari igihe nyine buri munsi utaha usanga buri munsi turi kumwe ariko nyine nakundi ubwo amasaha yagiye n'ubundi ntacyo reka basi mpindure nze ngo yerekeze kubera icyo usubira guhindura no si mu modoka se twagenda gutya nta kibazo oke uko ubishaka nta kibazo aka kanya mvuye kuba umugore wa bosi isamba mabuja wawe nawe uri mabuja neza rega kamubwiza mabuja wazahise nanjye tukavukana kandi mabuja uvukana na bosi domba mufite ukuntu musa kandi mwese munari beza navugaga ngo uri dajya ko noneho ugira injuga zitabora izo njuga zose atari byo utangiye kwiza byenda ibyawe ntabwo atari ibyo hasi noneho utuntu gacaca bakubwira n'udukira gacaca wawe ni umunyamvuga nicyo nabashije kubona hariya none se nari merekeje sheri waje nawe nkaba ngutembereza ukamuherekeza urabona ko niyo koko nta kibazo rero okay uri kudoda nuse uracyadurakariye koko mva hejuru uri kunshira umwuka ariko se mama wajya umenya ko twakuze koko twarakuze ubu ngubu turi bakuru tuzi ubwenge murinda umbwira ngo mwarakuze mwagiye mwidodera n'iyi myenda ndinda kurirwa mbadodera mutarakuze utemeza ko namwe mwakuze ntabwo tubizi mama ariko nyine uzabitwigishe tuzajya tubikora none se mama witurakara ni ukuri tuzi ubwenge dusigaye tuzi kwifatira ibyemezo ntuzi gufata ibyemezo ibihe byemezo muzi gufata uretse gusuzugura nyoko gusa hari ikindi cyemezo muzi gufata mama ntabwo twagusuzugura bizi turagukunda kandi turakubaha ariko se kuri kumbwira nawe kandi nshaka hari agaserivisi nshaka gusaba agatangaye ma ndashaka kujya kureba tesi ndashaka gusaba uruhushya njye kureba tesi kuko ndamukumbuye cyane nushaka ugende ubundi ibyemezo cyangwa ibyo mukora byose muba mwabanje kungisha inama ma urakoze ndagukunda I love you Uncle, salamu alaikum. Alia. Yabaye nk'umuti. Salamu alaikum. Alaikum
Ariya siko wabaye inkumi narashaje wowe wowe warakuze neza neza hariya yarakuze nanjye numiwe. ikoze kuki utamamagaye amasomo yari ameze nabi ariko nasoje noneho naje. okay karibu sana none se Asma Naam. kuki turambwiye ko Ariya yaje Anko nari ndi mu nama umukozi abarambwiye ngo ufite umushyitsi w'umukobwa. Birancanga nje nsanga ni Ariya. Nanjye yantunguye. hanyuma se umushyitsi bite Anko uyu we nzaba mukubwira igihe nikigera. bite sha Byiza. Yitwa Sabine. Sabine Yes. ashante Rero nari muherekeje ko yaje kare. Ubwo uraba usigaranye na Ariya mu muganira. Atuye hano hafi ndahita ngaruka. nta kibazo Usanze wari twari mugende mbonye na wa mushoferi wawe yaragutegereje Wamukanishi se? Ko atambwiye se. we yari hanze Okay. yari hanze Sheri noneho reka tujyane n'iriya sibyo. Ndaje anko.